ni hatari preskide yaranyirukanye yaranyirukanye nta kundi none se ko ari akarima ke abantu bati ko tumanjori preskide kugera mwigize ry'agakega kibi turabigenza gute nacyo yantwara turacyarubanamo naho nanshira turi kumwe tu uravuga ati nibinanga naza mu minsi East Africa mu Rwanda niko bimeze nakomeza kunyirengagiza ntabwo tuza kumvikana cyuti z'umusaraba mwumve neza mwitonda hane ho ruzingi angaha Mutesi Jolly yarakomotse muri minsi East Africa icyo gihe uwumvaga neza anasobanura ko afitanye ikibazo gikomeye n'uwo bita nde Prince Kid Prince Kid akaba ari bossi we yari bossi we muri Miss Rwanda kuko yari mu bajaji bateguraga Miss Rwanda bwa mbere avuga ko yamwirukanye kandi ko bazahangana n'iki mfite ushinga cyangwa utifuza ko abanyarwanda bamenya cyangwa se kuba abakurikiye urubanza bamenya cyatuma urubanza rujya mu muhezo mu gihe ngo ibyo bashinjwe byose biri hanze ariko icyo ushaka kwerekana ngaha hari abakobwa hari ababyeyi bohereje abana mu isomo rya Miss Rwanda bakeneye kumenya ukuri kw'ibyavuye mu iperereza bikire yavuga rero muri izo gufura bavuga mu gihe ubanza barubereye mu ruhame bakamenya ukuri kw'ibyabaye kurusha uko bagenda batekereza yuko bityo nuko batazi ibiri kuvugwa ariko bajyane n'ibyavuzwe mu byavuzwe n'ubushinjacyaha abantu bakagaragaza ko abana b'abakobwa bagiye mu isomero rya Miss Rwanda ngo bahohotewe banatangaga ruswa izo ngo rero zavuze rero nyakubahwa nasabaga yuko ahubwo byabera mu kwezi kugira ngo babashe kubona Ugiye kuba ikaze cy'ubakozi ba Pilot Rwanda aho mirere ku isi hose ndabifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko musanzwe mu bizi Pilot Rwanda nkomeje kubagezaho amakuru menshi agiye atandukanye episode kuri episode nyuma yo kubagezaho ibice bitatu icya mbere cya kabiri n'icya gatatu nkabagezaho ibijyanye na gahunda yose yo guhirika Prince Kid yateguwe na Miss Mutesi Jolly ndetse na Joy Rutaganda ubwo Miss Mutesi Jolly yaravuye muri Miss East Africa agakura n'ikiganiro na Irene muri ndahabi ubwo yavugaga ko Prince Kid Miss Rwanda yagize nk'akarima ke operasiyo yose abayinjiyemo nagiye mbagezaho uko byagiye bigenda ndetse mu gusoza ndaza kubigarukaho byose uko byakabaye ariko ngiye kugaruka uko byose byagenze cyane cyane nibande uko Prince Kid yatawe muri yombi ibitaravuzwe ndetse n'ibindi byose ndabigarukaho muri inkuru yose uko yakabaye iki ni igice cya nyuma ni finale y'inkuru maze iminsi bagezaho y'uduce dutandukanye tw'uburyo Prince Kid yagambaniwe na Miss Mutesi Jolly nihuse cyane rero bidasubirwaho operasiyo take down yari yarateguwe igihe kirekire na Jolly ariko akabura support nyuma yo kwitabira Miss East Africa nka judge Jolly yumvise igihe kigeze ngo umugambi we wo kwigarura Miss Rwanda awusoze burundu umugambi wo kubambisha Kid Jolly yarawuteguye ndetse awushyira mu bikorwa kugeza Prince Kid atawe muri yombi ndetse Jolly nyirubwite niwe wijyaniye ikirego RIB uko Prince Kid yatawe muri yombi umunsi Prince Kid atabwa muri yombi we na Miss Muheto bari batumiwe kwitaba na RIB ngo bisobanure kubivugwaho by'umwihariko amajwi yafashwe yumvikanamo Muheto na Prince Kid aho Prince Kid yajyanye na Muheto kuri RIB kandi yarazi ko ari bufungwe cyangwa ari butabwe muri yombi nyuma yo kubazwa Muheto yabwiwe ko agomba kwishakira transporo imutahana kuko Prince Kid yagombaga gusigaranwa cyangwa gusigara kuri station ya RIB amakuru twamenye bucece nuko mbere yuko Muheto yitaba RIB yabanje guhura na Jolly ndetse ya RIB agomba guhita amenyesha Jolly niba Prince Kid bamufunze cyangwa yarekuwe ikintu cyanyuma gihamya umupangu wo gufungisha Kid nuko Jolly na Joel bawuteguye nuko nyuma yo kubazwa kuri RIB Muheto yatahanye na Joel Rutaganda waje kumutwara mu modoka Prince Kid yashinjwe urumogi
nyuma yo gushinjwa gukoresha urumogi bitaravuzwe bivugwa ko yaruhaga abakobwa n'ubundi akabasambanya biravugwa ko Prince Kid yajyanwe gupimwa basanga uwabandi uretse n'urumogi ikintu kitwa ikiyobyabwenge uko cyaba kimeze kose ni kiramugera mu mubiri kuva yavuka ibi yanabyivugiye n'ubundi ubwo yasabaga ko urubanza rwe rwabera mu ruhame Joel Rutaganda yarahunze aragaruka nyuma yuko skandali ya Miss Rwanda isakuje cyane ndetse Jori na Joel Rutaganda bagashyirwa mu majwi kuba babiri inyuma uwitwa Joel Rutaganda yahise afata yihuse aragenda amakuru yizewe ava ku bantu ba hafi aravuga ko ubwo Joel Rutaganda yajyaga hanze yahuragana na Jori cyane ndetse n'amafaranga yo kubaho akaba ariwe wayamuhaga mu minsi ishize nyuma yuko ibya Miss Rwanda bituje uyu Joel Rutaganda yagarutse mu Rwanda ndetse ubu ari kubarizwa I Kigali nyuma yo gutangira ku rubanza amajwi ya Prince Kid nyirubwite Muheto Divine yarayahakanye avuga ko yayafashe atumwe na Jori ndetse ntiyarazi icyo Jori ayashakira bivuze ko urubanza rwa Kwidi rworoshye naho ibyarirwaga Prince Kid byose bikaba bisigayemo icyaha kimwe aricyo guheza kunyeke ngira ngo murabyumvira neza uko ibintu byarangiye Prince Kid atawe muri yombi abatarumvishe neza iyi skandal uryo yatangiye uryo ubugambanyi bwatangiye reka mbibagezeho ndetse n'ibindi byose muri buze kumvamo by'amabara part 1 uko natangiye inkuru natangiye mbageza uko operation take down yateguwe Muri December 2021 igihe Miss Mutesi Jori yitabiriye irushanwa rya Miss East Africa nka judge ndetse akaba yari na vice president akaba yari ari mu bateguye irushanwa rya Miss East Africa icyo gihe yaravuzwe cyane muri media za Tanzania mu Rwanda ndetse n'ahandi muri East Africa ibintu byamwongereye icyizere cyangwa confidence nyuma Yirushanwa Mutesi yagarutse Kigali afite umugambi umwe rukumbi uwo mugambi wari uguhirika Prince Kid akamwaka Burundi irushanwa rya Miss Rwanda Mutesi Jori akigera Kigali ku itariki ya 13 Werurwe 2022 yitabiriye The Choice Awards nyuma nta kurya iminwa yatangarije Irene ku mugaragaro uko Prince Kid Miss Rwanda yigize nk'akarima ke ko kandi yari yiteguye guhangana nawe abenshi bagize ngo ni ibintu bisanzwe nyamara Jori yaratangije intambara kuri Prince Kid asa nkaho amuteza inzego za leta zireberera irushanwa uko umugambi wacuzwe Miss Jori Mutesi na Joel Rutaganda wari ushinzwe Media and Communication muri Rwanda Inspiration Backup itegura Miss Rwanda bacuze umugambi w'uburyo bazanyaga Prince Kid irushanwa ntibyari kuborohera kubona ikintu cyatuma Prince Kid yamburwa irushanwa gusa nk'abantu bari bamaranye imyaka myinshi na Prince Kid ari bossi wabo bari bamuzi bihagije bazi n'amabanga bafitanye hagati yabo ubwite ndetse n'amabanga y'abakobwa baciye mu irushanwa Jori na Joel bafashe icyemezo ko uburyo bumwe bwonyine Prince Kid yatakaza Miss Rwanda ari uko yashinjwa ibyaha yakoreye abakobwa bitabiraga Miss Rwanda mwibuke ko ibyo byaha koko biramutse bihari byaba byarabaye aba bombi nabo bari mu buyobozi butegura irushanwa rya Miss Rwanda gushinja Prince Kid ibyaha yakoreye abakobwa mu gihe cyahise ntibyari gupfa kwemera dore ko no kubona abakobwa bemera kubivuga ku karubanda bitari gukunda hari hakenewe fresh evidence zako kanya uko niko Muheto yinjiye muri operation take down dukomeje uko nakomeje kubagezaho iyi nkuru Muheto Divine kuza kwe muri Miss Rwanda 2022 byaranzwe no kwamazwa bikabije ahantu hose YouTube, Instagram, Twitter, blogs n'ahandi hose kandi mu gihe gito ibi bintu byatunguye benshi gusa ndetse bamwe bagendera mu gikundi batazi
uko ibintu bipanze bati misi ni muheto ni muheto nta wundi ni muheto. Icyo gihe irushanwa ryari ritaranatangira. Uko muheto rero yinjijwe muri yidiru je rutagana na muheto ubusanzwe bapfana iki kugira ngo bategure iyi gahunda bahuriye. Muheto ni mwene wabo wa Joe Rutaganda, kuko Joe Rutaganda ni anko wa misi Muheto. Sasa Muheto yaje muri misi Rwanda 2022 ari turufu bwana, ari turufu ikomeye ya Jori na Joweri. Urumva Jori na Joweri kuko Joe Rutaganda n'ubundi yakoraga muri misi Rwanda, we na Jori bapanze kuzana muri misi Muheto kugira ngo yegukane ikamba. Ngira ngo muribuka ijambo Mutesi Jori yavugiye irubavu ku cyumweru tariki 30 Mutarama 2022 ngo Muheto uri mwiza pe. Ibyakurikiye mwese murabizi, Muheto Divine yagombaga kuba Miss Rwanda 2022 ubina bwiza, ubundi agafasha Jori na Joweri kurangiza umugambi wabo. Muheto yaratujwe kugera ubwo ku munsi wa nyuma yasubizaga ikibazo agakoresha amagambo Mutesi Jori yakoresheje muri Miss Rwanda 2016 ijambo kurindi nta na kimwe yibagiwe ntacya simbutse. Uko kwibwa telefone kwa Miss byagenze kuri finale ngira ngo nabyo ni ibintu byasakuje, ariko nta wamenye uko izo telefone zibwe dore ko aba Miss bari bafite abarinzi cyangwa abari bari kubarindira umutekano. Ijoro Muheto yabaye nyaminga, abakobwa batatu babaye aba Miss babuze phone zabo mu gihe bari bahagurutse bagiye kwifotozanya na Miss Rwanda mucya. Mutesi Jori yahise aburirwa irengero, Jori yarabuze, aba Miss bose bifotozanya na Miss Muheto. Bivugwa ko Jori yari yagiye kuvugira kuri telefone. Icyo gihe Miss Megan yaraje abwira Kid ati Jori yabuze. Kid asaba ko bamushakisha ahari hose nawe akajya mu ifoto nyuma abaraje. Aha hantu muhazirikane, aba Miss bahagurutse bagiye kwifotoza. Fone zirabura ndetse na Jori arabura. Nkuko byakomeje kugarukwaho kandi namwe mwabyumvise muri audio abakobwa batatu byavuzwe ko bari bari muri relationship na Prince Kid, nibo bavuze fone iryo joro. Aho wakwibaza akabazo, ese izo fone wazijyanye ninde? Yazishakagamo iki kirimo zihuriyeho telefone zabo bakobwa batatu. Nyuma yuko Prince Kid urubanza rwe rutangiye, tumaze kumenya ibikurikira. Amajwi ya Muheto Divine yafashwe na Prince Kid, yafashe Prince Kid mu mbabarire yari yatumwe na Jori, ndetse ngo we kugeza ubu yarazi icyo Jori ayashakira. Umunsi amajwi afatwa, Mutesi Jori yirwanye na Muheto igitondo cyose. Joe Rutaganda niwe wapangiye Kid ugushaka happiness kwa Muheto. Ko kana mukumve neza, Joe Rutaganda niwe wapangiye Prince Kid, bari inshuti muri Miss Rwanda, amupangira kuba yashaka happiness kwa Miss Jote Divine Muheto, nkuko amajwi yagiye hanze, ndetse ayo majwi akaba yari yaratumwe nande na Miss Mutesi Jori. Ibintu mubyumve neza. Akariza hope we byaje mate ko amakuru yagiye hanze ko yakuyemo inda Muheto we, nyuma ngo yaje gusabwa screenshot nyine ubwo Prince Kid yatabwaga muri yombi. Twihuse cyane nako Muheto yasabwe screenshot, si nyuma yo gutabwa muri yombi ahubwo Muheto yasabwe screenshot, nkuko ngiye kubigarukaho byose. Yasabye screenshot na Miss Mutesi Jori ubwo yari ari muri hotel. Ibi ndabisobanura neza hano. Si amajwi gusa Jori yatumye Muheto kwa Kid. Bivugwa ko ku itariki ya 4 Mata 2022 ubwo Prince Kid, Muheto na photographer bari muri hoteli Cleo Ikarongi, aho bari bagiye guhura na guverineri mu ijoro rya mbere, barayeyo ahagana saa 7 z'ijoro. Mutesi Jori yandikiye Muheto amusaba kumuha screenshots z'ibiganiro ari kugirana na Kid. Muheto yarazimuhaye ngo nubwo stira tarazi icyo azishakira.
gahunda yo gukusanya ibimenyetso bizabambisha Prince Kid yarangiriye kuri Muheto yakomereje kwa Miss Akariza Hope. Akariza Hope yinjiye muri operation ya terero. Hope yagiranye relationship ubundi na Kidizwe. Mutesi Jori yegereye Hope amusaba gushinja Kid ko yamufashe ku ngufu, ariko Hope ngo ntiyashakaga gushinja Kid. Gusa Mutesi Jori yateye ubwoba Hope ko nadakora ibyo amutegetse azamutanga agafungwa, kubera ko azi neza ko uyu Hope yakuyemo inda mu buryo butemewe n'amategeko. Kashi zo kuyikuramo ngo ni Jori wazitanze. Akariza Hope yemeye gushinja, avuga ko Kid yamuhaye urumogi akamusambanya. Mu ibazwa rye mu rukiko yaravuze ati, Kid yafashe ku ngufu rimwe gusa, ari nabwo bwa mbere twaryamanye, ubundi twaryamanye ni njye wamwiheraga ku bushake. Ibitaravuzwe byo gufungwa kwa Miss bose mu gihe skandari yari ishyushye cyane, byabaye ngombwa ko inzego z'umutekano zibyinjiramo zitangira gukora iperereza kuri iyo rwaserera yose. Icyo gihe banyaminga bose bataye muri yombi barimo Naomi, Liliane, Megan, Elsa n'abandi, nubwo bitamenyekanye babafunze iminsi ne ndetse basabwa gutanga fone zabo na passwords ngo harebwe ibyo bandikiranaga na Kid. Icyo gihe Miss Elsa yabaye ibamba yanga gutanga password, agumamo abandi barataha. Ngirango murumva icyo gihe nibwo byatangajwe ko Miss Elsa yatawe muri yombi. Nyuma yo kubona inzego z'umutekano zibyinjiyemo, Miss Jori Mutesi yahise yahiye ubwoba kuko yarazi ko nibikomeza gusakuza nawe uburyo bumwe cyangwa ubundi yari gutabwa muri yombi nk'umuntu waruzi waruri muri mu kanama nyemuramaka, ndetse no mu kanama kateguraga Miss Rwanda, ndetse kagashyira mu majwi ko gacuruza abakobwa kubaterankunga birushanwa, ndetse imwe muri hoteli ikomeye muri Kigali yakomeje gushyirwa mu majwi ko ikorerwamo amahano. Naho Joel Rutaganda wacuranye umugambi na Jori akaba ari nawe washyize amajwi ya Muheto hanze, we bigisakuze yahise ajya hanze y'igihugu. Ngira ngo nkuko mubyiyumviye muri inkuru ndende nabateguriye, gahunda yose y'uburyo Prince Kid yapangiwe irumvikana neza cyane. Mu ncamake, mu magambo make cyane, Prince Kid yapangiwe na Miss Muheto afatanye na Joel Rutaganda. Joel Rutaganda ni anko wa Miss Muheto, bapanga kuzana Muheto muri Miss Rwanda, ndetse bapanga kuba yakwambika ikamba. Icyo gihe Miss Jori Mutesi yari umujaji, murabyibuka ibyabereye Irwafu, ubwo yavugaga ati Muheto uri mwiza pe. Ibyo byakuruye attention mu bantu, dore ko Muheto yari na mwiza kandi Joel yamuzanye abizi neza ko azakura attention. Akimara kuvuga ati Muheto uri mwiza pe, byakuruye attention bituma Muheto avugwa aravugwa cyane, biza kurangira rwose habaye n'induru zikomeye cyane. Ngira ngo murabyibuka kugira ngo Miss Rwanda atangazwe, byabaye ikibazo gikomeye cyane, ariko biza kurangira n'ubundi Muheto ari ubaye Miss Rwanda. Ariko kuko yari diru yapanzwe kuva kera, Miss Jori yakomeje gahunda ye n'ubundi batuma Muheto kugira ngo afatishe Prince Kid, kuko bari bajyanye muri gahunda mu burengerazuba. Ibyo bikaba n'ubundi byarakozwe na Joel Rutaganda atari gusuzugura kandi ari anko. Ngira ngo murabyumviriye, nago byoroshye, aya ni amakuru akomeye cyane abagenda tugeraho. Ndakomeza kugenda bakurikirana amakuru yose ya Prince Kid ndetse n'ibyo yarivuga muri Miss Rwanda. Ni Pilot Rwanda, komeza ubane nanjye. Bless up.